Ya numukino wari ukomeye numukino wari ukomeye kuko nka Gorilla nka ekipe muri division ya mbere nka ekipe ngira ngo ifite staff technique nshasha kandi usibye nibyo ni na ekipe isanzwe ari ekipe nziza wende bibita irimo bitameze neza ariko twari tubizi ko n'ubundi nubwo twatsinze match ya mbere ko twari tubizi ko n'ubundi match ya kabiri zatugora kuko byose biba bigishoboka ni nayo mpamvu haba hari match ebyiri ni byiza ko utsinda imwe biguha icyo cyizere ariko ntabwo bikugaranti sa qualification navuga rero ko yari match yadukomereye ariko nashimira abasore uburyo twayinjiyemo twabonye igitego hakiri kare ndetse n'igitego cya kabiri cyo tukibona hakiri kare ibyo rero byarushijeho kuduha icyizere nubwo kitari gihagije ijana ku ijana kuko nanone iminota 45 ibisigaye nayo ni myinshi cyane ashobora guhinduka byinshi ntabwo ariko rero ko twakomeje kubyitwaramo neza nubwo wenda second half tatugendekeye neza cyane nkuko first half yagenze ngira ngo wenda abasore icyizere bari bamaze kukigira ko qualification yabonetse ngira ngo rero ntabwo byatworoheye ariko nanone nashimira icy'ingenzi ko bakigezeho yari qualification kandi qualification yo utsinze match ebyiri ngira ngo ni byiza ni nyuma y'iminsi muri league mudahagaze neza wenda nka Police FC harimo wenda n'ibibazo mwageze by'abakinnyi bamwe na bamwe twavuga ko iyi qualification igiye kubafasha iki muri y'ibikombe byose musigayemo cyangwa se na performance ya Police muri iminsi ya ni byiza buri ya nta nsinzi y'umunyagaribaho ngira ngo kandi na qualification mu gikombe cy'igihugu gikombe twubaha twese ugitwaye hari cyo kivuze kuri we ngira ngo rero nsubije ku kibazo wari uvuze rero gutsinda biratwongerera icyizere biratwongerera motivation kuko akenshi iyo umaze igihe udatsinda ngira ngo n'icyizere ku bakinnyi kiratakara ariko ngira ngo iyi match dutsinze match ebyiri dutsinze zizaza kudusubizamo icyo cyizere cyo kumva ko twanakomeza guhatana muri shampiyona kugira ngo dukomeze dushake na zone insinzi wenda tumaze iminsi tutabona muri shampiyona mutoza kuba bakinnyi badahari ndavuga ubwo rutonesha navuga Bedi ndetse na Peter hari icyizere ko umukino wo kwibeshya cyane ko kimwe cya kabiri bazabagarutse bace yivuze ni benshi hari ba Jibrine hari ba Didier ni benshi nanjye ntago nibuka umubare neza ariko cyonzo cyo ni benshi gusa ye Hezbon yatangiye kugenda neza Jibrine nawe ngira ngo ejo yaritojeho gatoya Didier we ntabwo aragaruka Bedi ntabwo aragaruka Peter we nyamwa byumvise ko yabazwe ngira ngo rero turahangana n'izo mvune dufite ariko none tugeza imbaraga zose kuri ekipe yari abashoboka ariko coach ntabwo ari ubwa mbere ubaye muri crise ya Resilita dusangize kuri experience muri dressing room birakorohera cyangwa byorohera umutoza kugarura muri mood abakinnyi bancenye match ebyiri eshatu enye bagatsinda biba bimeze gute ya biraba bigoye birumvikana biraba bigoye kuko buri kize ryo gitaka yo ngira ngo kiragoye kugira ngo gisubize umuntu ariko turagerageza no kugerageza no guhozaho tuba tubizi ko bitoroshye kubyumvisha umukinnyi rero ko ibihe byiza bizagaruka birumvikana ntabwo biba byoroshye ariko niko kazi ubu ni inshingano ubugomba gukomeza gusubiramo n'amagambo ubugomba gukomeza gusubiramo ngira ngo rero iyo ucishijemo ukabona insinzi nk'izi ngizi zirimo na qualification ngira ngo aho ngo ubone nanone niho wongera gushimangira ko byose bishoboka gusa nyine na experience bitoroshye abakinnyi baruzinga morale cyane noneho wakubitiraho n'ibibazo by'uburwayi n'imvune bigahumira ku morale ariko byose turakomeza kubimaneginga kandi ndabashimira abakinnyi benshi bagenda buzuza imyanya y'abagenzi babo wenda batari bafite niyo n'izo match experience cyangwa se match fitness zihagije kugira ngo duhatane muri shampiyona ariko uburyo bagenda bakavaringa nabyo ngira umuntu yabishima kandi turacyakomeza ntabwo turamanika amaboko shampiyona match 9 ni nyinshi ngira ngo turakomeza kurwana no kurwana mu gikombe cy'amahoro izere ko akongera kubarikera muri shampiyona yeah. Yeah, Bedi we birashoboka ariko Peter birumvikana operation buriya mwivi birumvikana ntago ari ikintu wavuga akanya ko azahita agaruka urebye n'igihe dusigaranye kugira ngo sezo irangire ngira ngo birumvikana ko
agomba gutangira rehab rehab rero nanone nta nayifata igihe nanone confidence ye rehab irangiye kugira ngo subire mu kibuga yongera be wa wundi nabyo bifata ikindi gihe nabwo rero ko we biragoye ko twazamurekipera vuba ha ariko Abedi Mugisha Didier Hesbon Akuki abo bose birashoboka ko twabarekipera mbere yuko sezo irangira ariko coach nk'umutekinisi izo mvune zihuriranye ari nyinshi twabyita coincidence cyangwa wowe ubibona mu yindi angle ko bishobora kuba ari congestion y'imikino myinshi yegeranye ubifata mu Yesu ya nico ngico usorejeho ni imikino myinshi cyane yegeranye harimo n'ingendo wenda nanone ntago nabikabiriza cyane kuko ntago tuba dukina twenyine ariko nanone burya imibiri y'abantu ntago iteye kimwe urebye Abedi imikino yakinye urebye Didier imikino yakinye rimwe na rimwe tukamugarura wenda igihe kitaraba kugera kubera ibibazo bindi byavutse nanone ugasanga aronge asubiyeyo vuba nabwo rero ko abakinnyi benshi buriya bagiriye ibibazo by'imvune kubera umunaniro kubera gukina match bataruhuka ariko nanone match ziba zihekeranye nanone akenshi ubuzima bw'abakinnyi nabwo nuku bujya mu kaga gusa nyine niyo nico squad nini ibimaze nubwo wenda utavuga ko guhindura equipe buri match nabyo ari ibintu technical ari byiza ntago ari byiza ugomba kugira equipe mu byukuri ihoraho wenda wanahindura mugahinduramo abakinnyi babiri cyangwa umwe gusa nanone ya ni byo turimo kuzira ubu ngubu ni match nyinshi mu gihe gitoya mu gihe cyegeranye harimo nizo ngendo nono byakutaye n'abandi bakinnyi bakinana mu equipe nationale atandukanye bikaba akarusho navuga rero ko urebye nicyo kibazo nyamunini dufite ku bijyanye n'izo ngune dufite ya tugira kuri absence ya Ngize Samuel absence iri kugaragara cyangwa namaze no turi obligé kuyadapta navuga ko ihari cyangwa idahari turi obligé kuyadapta ariko n'umukinnyi mwiza ngira ngo kumubura muri groupe ni igihombo kinini twagize nubwo wenda bagenzi be bamusigariyeho neza barimo barabyitwaramo neza ariko mu byukuri nabo babakeneye izindi mbaraga nkuko nawe babakeneye nabo babamukeneye kuko urarwaza uravunikisha abo bakinnyi rero bose iyo bahari ngira ngo birakorera kugira ngo ubone ibisubizo nabwo rero ko ya turamubuze twaramubuze kandi koko nk'uko ubivuze tugomba kwiadapta nta kundi yeah.